wari wabona umwana wawe adashaka kurya cyangwa se arya bigoranye, adafite apeti cyangwa adashishikariye kurya, ukabona imikurire ye ntago imeze neza, ntari kwiyongera ibiro, ntari gukura aba muremure nk'uko ubishaka? Tuguhaye ikaze kuri channel ya Nutrimed Plus. Uyu munsi muri kumwe nanjye nutritionist Mfiteyesu Leah. Uyu munsi tugiye kugurebera hamwe ibintu 8 ukwiriye gukora mu gihe ubona umwana wawe atarya neza, adafite apeti, atitaye ku mirire ye cyangwa se umugaburira ubona adashaka. Ikintu cya mbere ukwiriye gukora niba ubona ufite umwana wawe umeze gutyo udashaka kurya, nuko ukwiriye kugena igihe umwana arira n'igihe cyo kutarya. Dufate urugero, abana benshi ubundi bakwiriye kurya inshuro 3 mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Ikindi bakagira amafunguro 2 matoya, iryo hagati imbere ya saa sita ndetse n'iryo hagati nyuma ya saa sita. Ni byiza yuko rero umwana wawe umufasha akagira igihe ntarengwa cyangwa se routine, uburyo arya bidahindagurika. Niba igikoma cya mu gitondo cyangwa se icyo afata mu gitondo agifata saa 2, gerageza ibe saa 2. Niba ari saa 1, gerageza bibe ayo masaha. Wimuha saa 3, ubundi uzamuhe saa 12, ubundi umuhe saa 5, ngo bihore bihindagurika. Iyo bihora bihindagurika, nicyo gihe rimwe na rimwe umwana ubona adashaka kurya, bitewe nuko hari utundi tuntu maze kumuha mu kanya, ya masaha arimo hagati yayo ntago yubahirijwe. Ariko iyo umwana azi ngo mu gitondo mfata breakfast saa 1, saa 4 mfata agasnack ko mo hagati, saa 7 nkarya, saa 10 tugafata akasnack ka nimugoroba, nijoro saa 1 nkarya, bituma umwana agira routine cyangwa se ibihe bihoraho byo kurira rimwe, bikanatuma abasha kurya neza, akaba afite apeti, anashonje. Ikintu cya kabiri ukwiriye gukora mu gihe umwana wawe adashaka kurya, nuko umurinda snacks zo kuhora atoragura. Nkuko twari tubibonye kuri point ya mbere ko umwana agira amafunguro ahoraho y'amasaha adahindagurika, kumurinda gutoragura, yacaho akarya biswi, yagaruka akabasomye ku mata, yagaruka akabanyweye akaji, ntabwo uzabona ashonje ngo akenere kurya. Ikindi, iyo ahora afata utwo tuntu, akenshi tuba ari n'utuntu dufitemo intungamubiri nyinshi cyangwa se nziza. Ugasanga umwana ariye iyo biswi, anyweye jus n'amasukari gusa, ariye bombo, ariye shokora. Bene utwo junk food, ubundi niko tutwita, ni ibiribwa nyine bitari byiza, bizatuma umwana wawe agera amasaha yo kurya adashonje, kandi usange nta n'intungamubiri yakuyemo. Gerageza ukuri utuntu two hagati mu nzira, aciye ku bunyobwa araburiye, ariye injugu, agize gute, nyine afite imirire ye ijagaraye. Gerageza urimitinge cyangwa se ugabanye gutoragura, ahubwo agire ibihe byo kurya bihoraho bidahindagurika, bizamufasha mu gutuma agira apeti kandi ashaka kurya. Ikintu cya gatatu ukwiriye gukora ni ukugerageza indyo y'umwana wawe ikabisa neza. Hari igihe kinini duhereye nko ku bana batoya, twumva abana batoya ibyo tubatekera uko byaba bisa, uko byaba biryoshye cyangwa bitaryoshye, bitatureba. Icya mbere ko ari uko yariye. Ariko abana buriya nabo barareba, babasha kwitegereza ibiribwa tubahereza niyo baba ari batoya, kureba ziriya couleur zirimo zitandukanye, kureba uburyo biteguye, uburyo tumwe turi uruhande utundi tukaba turi uruhande, bishobora kumuhereza apeti cyangwa se kumutera amatsiko yo kurya ibyo biryo. Ariko ibiryo byose umugaburira bisa icyatsi, ni epinari wuzuzamo, ni dodo, ugasanga nyine bifite amabara atanejeje. Dufata urugero ni ku bana bakinomberwa cyangwa se ibiryo byabo bakibisya. Ariko ku bana uko bagenda bazamuka bakura, babasha kwitamika, babasha kurya ibiryo bimeze neza, gerageza nyine ukora utuntu tugendanye n'abana. Niba ari izo mbuto, ushobora kuzikata mu dushepu dutuma umwana abona nyine ari ibintu binejeje. Ushobora kuvanga amabara atandukanye, ushobora gutandukanya
wenda se niba ari ikirayi n'udushaza ukagenda ushyiramo n'utundi ducouleur ku buryo umwana abona ko ni ibiryo nyine bisa neza bibereye ijisho, bigatuma umwana wawe abirya abyishimiye. Ikindi ahangaha mu gutuma umwana arya ibiryo abyishimiye, ushobora no kugerageza kumuha ibiribwa bikeya ahubwo ukagenda urushaho kumwongera. Hari igihe uzanira umwana igisahani cyuzuye ibiryo, none umwana udakunda no kurya yaba akibibona byonyine agahita atakaza apeti, akibaza uburyo ibyo biribwa ari bubirye akabimara. Ariko ushobora gushyiraho dukeya, yatuma rukongeraho utundi, gutyo bigatuma ashobora kurya quantity iri hejuru kuruta umwana wazaniye isahani yuzuye ibiryo bivangavanze bidafitemo amabara atandukanye. Ni byiza ko ugerageza gukoresha uburyo bwiza bwo gutuma umwana yumva ashaka kurya. Unabishoboye hari ukuntu nyine ushobora gutandukanya ibiribwa, hariho amasahani y'abana ushobora gutandukanya ibiribwa ku buryo umwana unamenya n'ibyo akunze kurusha ibindi, akanaba nawe ashobora kubishaka bitewe n'uko biratandukanye, amabara aratandukanye. Ikintu cya kane ugomba gukora ni uko utoza umwana wawe cyangwa se encouraging umwana wawe gukora imyitozo ngororamubiri. Ku bana wenda ntituri bubivuge ngo ni imyitozo ngororamubiri, ahubwo ni physical activities, uburyo umwana akoramo cyangwa se yirukankamo, akinamo, nyine umwana uri active, umwana uhora ugendagenda ufite movements ziri hejuru, akenshi azakunda kurya, kubera yuko gukora ibyo twakwita nk'imyitozo ngororamubiri bifasha umwana mu gutuma digestion, igogora rigenda neza, bigafasha n'umwana mu gutuma ubwabyo bitera ku mwana yumva ashaka kurya, kuko n'ibindi yariye yabikoresheje. Ariko umwana uhora wicaye hamwe, uhora uri muri telefone, uri kuri televiziyo, nyine uhora wicaye hamwe, icyambere ibyo yariye ntibizamushiramo kuko igogora rishobora kugenda bukeya. Icya kabiri kandi ashobora kutashaka kurya nyine kuko n'ibyo yariye mbere ntibyamushizemo. Ariko gerageza ubundi umwana agomba gukora byibura isaha imwe yo kugendagenda no kwirukanka no gukina no gutera umupira, byibura isaha imwe ku munsi. Ibyo ni kimwe mu bizafasha umwana wawe kugira apeti no gushaka kurya. Niba ari umwana utaragenda, it's okay, mushyire mu cyumba cyangwa hanze, akambe agendagende, umuhe ibikinisho, ibyo agerekeranya bigendanye n'amezi afite, bizamufasha mu gutuma nawe imyitozo ngororamubiri cyangwa physical activities ziyongera, bitume ashaka kurya. Ikintu cya gatanu ugomba kwitaho mu gihe umwana wawe ushaka ko agira apeti, arya neza, nuko ugomba kwirinda gushyiraho igitsure gikabije, cyangwa se hari n'abarya ngo abana baba kubafata ku ngufu, ngo barye ku ngufu bakahereza abana ku ngufu, ntabwo ari byiza. Ikindi sina byiza yuko umwana arya kuko arangaye, umuhaye telefone kugira ngo arangare, umushyiriyemo dessin anime kugira ngo arangare, si byiza. Ibyo byose bishobora gutuma umwana wawe kurya atabifata nk'igikorwa cyiza niba umuhata. Kabiri, nanone kumuha umurangaje nabwo ntabwo afata kurya nk'inka hari ikintu cyiza, ahubwo bifata nk'ibintu nyine bamufatiranye kugira ngo arye. Ahubwo ni byiza yuko igihe cyo kurya kiba igihe cyo kurya. Birabaye byiza ushobora guhuza amasaha yo kurya y'umwana y'amafunguro manini ukayahuza n'amasaha yo kurya y'ababyeyi, akabona ko na mama ari kurya na papa ari kurya, abantu bose nyine bari engaged muri icyo gikorwa cyo kurya. Uko musangira ukabona ko nyine ntago ari we bafata bakamujyana mu cyumba bakajya kumugaburirirayo ari ravuza induru, ahubwo akabona yuko nyine ni igikorwa buri muntu wese akerera kandi cyo kwishimira, gihuza umuryango, nyine abituma umwana abikunda kandi akabikora yishimye. Ikindi bituma n'umwana, uretse n'abana bafite ikibazo cya peti, abana barya bareba televiziyo, bareba telefone, bituma umwana atabasha kumva ko yahaze, ahubwo agashobora kurangara akarya byinshi bitari ngombwa. Ku bana bamwe na bamwe nabyo bijya bibaho. Ni byiza rero yuko igihe cyo kurya ni igihe cyo kurya, igihe cyo gukina ni igihe cyo gukina. Bizafasha umwana kugira gukura afite behavior nziza zigendanye
n'imirire ndetse no kurya. Ikintu cya gatandatu ugomba gukora nuko ugomba kuruha umwana wawe ibiribwa bikungahayemo intungamubiri. Aha ngaha bivuze ngo umwana ufite apeti nkeya abashobora kwibasirwa n'imirire mibi, ariko iyo tumuhereza ibiribwa bikungahayemo intungamubiri, dufata urugero dushobora kongeramo ibinyamavuta byiza nk'avoka, nk'ibikomoka ku bunyobwa nka za peanut butter cyangwa se n'ubunyobwa, cyangwa se dushobora no gukoresha amavuta ya olive oil mu biryo bye, bituma kuri quantité ntoya ariyemo ibintu bimuhereza kuri quantité ntoya bimuhereza nutrients nyinshi cyangwa se bitanga intungamubiri nyinshi nubwo yaba yariye kuri quantité ntoya. Ikindi uba ugomba no kwita gushyira proteine mu biribwa bye, amagi, inyama, amafi, inkoko, indagara, ibyo bishyimbo se n'ibindi bishobora gukomoka ku matungo nk'amata n'ibindi, bituma byibura kuri quantité nto yabonye aryamo ibyubaka umubiri, aryamo proteine zikamufasha mu kuguma gukura ameze neza. Ikindi kandi ukibuka no kumuha ibitera imbaraga nk'ibyo birayi, nk'ibyo bitoki, nk'uwo muceri n'ibindi bituma abasha kugira imbaraga nyine zituma akora za activite zose. Gerageza kumuha indyo yuzuye, ariko wibande kuri utwo tuntu bizamufasha mu kuguma gukura neza ndetse no kugira ubuzima bwiza muri rusange. Ikintu cya karindwi nacyo ukwiriye kwibaza ndetse no kwitaho mu gihe ubona umwana wawe afite imirire itameze neza, adashaka kurya, ukwiriye kwibaza niba nta kindi kintu kibyihishe inyuma. Icya mbere ushobora kubanza kumenya niba atarwaye inzoka. Ese umwana wawe uheruka kumuha imiti y'inzoka? Ni umwana ugejeje igihe cyo gufata imiti y'inzoka, uheruka kuyimuhesha? Mu mafarumasi yose, mu bigo by'amashuri n'ahandi iyi miti barayitanga, imiti y'inzoka ituma abana ya myanda baba bariye n'ibindi, imiti ifasha mu kwica inzoka bigatuma umwana abasha kurya. Ikindi, hari n'igihe umwana aba afite amaraso makeya, afite anemie ikamutera kunanirwa, akananiro gahoraho, bikamutera n'ubunebwe bwo kurya. Ni byiza kumujyana kwa muganga ukamenya yuko adafite anemie cyangwa se kubura amaraso. Ikindi, ukwiriye no kureba yuko umwana wawe adafite stress cyangwa se umuhangayiko. Ese ntabwo akibona ababyeyi be nk'uko bikwiriye, aryama atababonye, akabyuka mukiryamye cyangwa mwagiye, nyine ugasanga umwana yaburanye n'ababyeyi be, bikamutera kwanga kurya cyangwa se iyo stress igatuma umwana adashaka kurya. Reba yuko umurera, niba ufite umurera, yuko atamurera nabi, atamukubita, atamuhohotera, atagira ibiki, kuko nabyo biri mu bintu bishobora gutuma umwana wawe yanga kurya kuko afite ikindi kibazo kibyihishe inyuma. Ikindi ukwiriye kureba ni ukureba yuko umwana wawe adafite ubundi burwayi. Ese ntiyaba afite uburwayi bwo mu matwi? Abana bajya bagira ama infection mu matwi, uburwayi bwo mu matwi. Ese yaba ari kumera amenyo akaba ariyo mpamvu adashaka kurya? Ese haba hari akandi kantu katagenda? Utwo twose iyo ducunze cyangwa se ukamujyana no kwa muganga, umupediatre, muganga w'abana, agakora isuzuma akareba yuko umwana nta kindi kibazo kihishe inyuma yo kuba atari gushaka kurya, bizagufasha kuba uri safe nk'umubyeyi uzi ko umwana wenda nibi bitagenda ariko nta bundi burwayi, nta kindi kibazo kihishe inyuma. Ikintu cya 8 ari nacyo cya nyuma ukwiriye gukora nuko umwana wawe ukwiriye kureba ko ashobora gufata imiti yongera apeti yandikiwe na muganga. Hariho ubwoko bw'imiti ya apeti butandukanye n'inyunganiramirire zishobora gutuma umwana apeti yiyongera, ziba zirimo imyunyungugu, amavitamine bitandukanye. Gusa ukwiriye kubikoresha mu gihe wabyandikiwe na muganga kandi azi ko nta bindi bibazo umwana wawe afite. Rero banza ugerageze biriya byose, noneho imiti ya apeti ibone kuza nyuma igihe bya bindi byose twabonye byose bimeze neza. Ikindi, reba yuko umwana wawe utamuhereza ibiryo
bimwe bihoraho bitajya bihinduka. Ariho Nutrimed Plus ndetse n'abaganga ba Nutrimed Plus tugufasha mu gukora gahunda y'imirire y'umwana wawe. Akwiriye kurya inshuro zingahe, akwiriye kurya iki, wabihindaguranya gute kugira ngo umwana wawe abirye abyishimiye kandi bimuryoheye, noneho abone gukomeza gukura neza. Ukeneye ubufasha bw'umwihariko wadusanga aho dukorera Kimironko hafi ya Simba Supermarket kuri Nutrimed Plus. Wanatwandikira kuri 0788940474 tukagufasha mu kuboneza imirire y'umwana wawe, ariko kandi tukanakora icyo twita growth monitoring, aho tugenda tureba ngo uyu mwana ese ari gukura cyangwa ntago ari gukura, ibiro bye n'uburebure biragendanye, ese bigendanye n'imyaka ye, ubushize ko yari ari munsi gatoya y'icyatsi ubu ngubu yazamutse, cyangwa umurongo werekana gukura kwe uratambitse bivuze ngo ntabwo ari gukura neza, cyangwa umurongo werekana imikurire ye uri kumanuka bivuze ngo umwana wawe ntabwo ari gukura. Umuzenguruko w'umutwe we umeze neza, umuzenguruko w'ikizigira umeze neza. Ibyo byose bidufasha mu gutuma tumenya uko umwana wawe ahagaze. Wadusanga aho ngaho rero. Mwari kumwe nanjye nutritionist Mfiteyesu Leah, naho ubutaha.